ni umugoroba wo kuwa gatatu ni tariki 26 z'ukwezi kwa karindwi ni amakuru arimo aravugwa muri ekipe ya Sport kuri uyu mugoroba ndetse na yiriwe avugwa gusa ni turibuze kuvuga cyangwa se tuze kugaruka ku makuru yonyine ari muri ekipe ya Sport ahuko turaza kugaruka kuri mukeba wayo turaza kugaruka kuri mukeba wayo APR Football Club hanayo hari amakuru arimo aravugwamo mu nkuru zabanje mu makuru ya mu gitondo twababyiye umukinyi Kelvin Mubanka Bamba wari ya nimba ntabwo ndimo kaneza ko mukara mu gihugu cya Zambia nibyo ko ari we mukinyi ekipe Sport irimo kugenda inuganoga ndetse ishaka kuzana nyuma yuko bahaye deadline umukinyi Bigirimana Abedi bakamubwira ngo ku munsi uyu munsi wo kuwa gatatu urimo kugendwa na kumusozo niyo deadline yahawe Bigirimana Abedi nuko uvuga ngo uyu Bigirimana Abedi natagira hano mu gihugu cy'u Rwanda uyu munsi cyangwa se iri joro Intwaro Kelvin Mubanka Bamba aramanuka niyo mpamvu no ku mutwe w'inkuru twababyiye ngo Intwaro ya Hospital iramanutse kuko muri izi intwaro kare ebyiri byanze bikunze imwe iramanuka kuko Bigirimana Abedi nataza ngabareyo baramukaraba bahite baje gushaka uwo bita Kelvin Mubanka Bamba inama yakozwe mu minsi yasize yemeje ko rwose hari watanzemo igitekerezo ravuga ati ubwo Abedi Bigirimana arakomeza kutugora ati nta kuntu twafata amafaranga twari turi kumuha tukongeraho makeya ati tukongeraho makeya tukuzuza ayo Kelvin Mubanka Bamba yashakaga ubundi tukamuzana nyine ubundi tukamukaraba kandi Abedi Bigirimana arimo kwifuza gukinira ekipe ya Hospital ariko ajawe uri ya Rakitici akavuga ati wapi ibyo Sport irimo kuduhereza ni bike ni diru yagarutswemo aba na Police Football Club Police yabigarutsemo idiru yayigarutsemo ekipe ya Kiyovu Sport yayigarutsemo Kiyovu Sport itamereye neza Kiyovu Sport irimo kugenda yipapura nyemerere byose tubirebere hamwe ndetse unakanda subscribe nimba rubwa mbere udukurikiye munyemerere tubyinjiranemo ariko mbere gato yuko tubyinjiranamo hari update nkeya muri cyagice tuba twora hariye za update hagati mu nkuru zacu ndakubyira ko umukino wa gicuti wabaye mu joro ryakeye aho ekipe ya Manchester United yatsinzwe na West Ham ibitego 3-1 aho igitego cya mbere cyatsinzwe na Elliot Lee ku minota 29 naho Aaron Hayden atsinda igitego cya kabiri ku minota 36 naho Mark Jado atsinda igitego cya gatatu ku minota 51 Sami Dabri niwe waje kuba akubitamo icyagashingura cy'umukuru ekipe ya Manchester United ku minota 69 naho Inter Miami naho hari mu rukerera n'umukino warangiye mu rukerera Inter Miami yatsinze Atlanta United ibitego 4 ku busa ni Lionel Messi wakomeje kugenda yigaragaza aho muri uyu mukino yatsinze ibitego 2 igitego cya 3 cyatsinzwe n'umukinnyi witwa Tayro icyakane gitsindwa na Masvey aho muri ibitego 2 Messi yatanze assist imwe akaba ari na assist ye ya mbere yavuyemo igitego muri Inter Miami kuva yagira muri Inter Miami amaze gutsinda ibitego bigera kuri 3 Alexander Nuberi yasinyiye ikipe ya Stade de Jean imukuye muri Bayern Munich ku ntizanyo naho Jeremy Bonga yavuye muri Atlanta yerekeza mu ikipe ya Nice kuri miliyoni 18 z'amayero ni izo update twaba tubapdateinzeho ubundi tugakomeza muri ekipe ya Hospital ariko hari indi update ntabura kubabyira ekipe ya Ice do Kigali yamaze kuba isinyisha umutoza igihe kingana n'imyaka 2 ni Andre Kasambungu rwose yasinye umukono ku masezerano y'imyaka 2 ari muri ino kipe ya AS Kigali ibanza igiye kugaruka reka tubyitege
turebe uko viribuze kugenda. Nanone izindi update nabaha yuko umunyarwanda cyangwa se umukinnyi w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ni midfielder ni umumediateur ni Jihad Bizimana yarangije gutereka umukono ku masezerano y'imyaka ibiri muri ekipe yo muri Ukraine mu kiciro cya mbere yitwa Side Football Club Karivibas Karigirivi Ahi niko iyi ekipe yitwa nizina rigoranye cyane ni Side Football Club Karivibas Karigivi Rhi niyo ekipe uyu musore yamaze kuba atereka umukono ku masezerano uyu musore niwe rwose wa yamaze kuba rwose biba official bya byose bitangazwa naka ka ekipe mu masaha y'igitondo nyemerera twerekeze kuri iyi diru ya Abedi Bigirimana ndetse n'uyu musore Kelvin Mubanga Kabamba nkubwire zimwe muri profile ze Abedi Bigirimana araramuka atageze hano mu gihugu cy'u Rwanda kuri uyu munsi wa gatatu kuko ntagurarangira ashobora kuhagera mu masaha ya saa 4 z'ijoro ariko araramuka atahageze ekipe ya APR ekipe ya Hotspur iratangira ibiganiro cyangwa se byanarangije kuba binanugwanugwa niyo makuru dufite witwa Kelvin Mubanga Kampamba n'umusore wa ekipe ya Zenshu United ni umumediateur yanyuze mu makipe agiye atandukanye nka yitwa Frederic Murambia ndetse niyitwa Moyera Ribamba ndetse anakinira amakipe akomeye cyane aho yakiniye ekipe ya Chiporopro ndetse anayitsindamo ibitego byinshi biremereye ndetse no mu mikino ya Kosafa ya 2022 yarimo kubera hariya mu gihugu kiwabo yahawe igihembo cy'umukinnyi witwaye neza muri iyi mikino ya Kosafa rwose uyu Kelvin Mubanga Kabamba ni nkizo update naba kwa update nze kuri uyu mukinnyi rwose bivugwa ko agomba gutangira ibiganiro na Hotspur ubwo uyu Abedi Bigirimana arabatageza hano mu gihugu cy'u Rwanda nyuma yuko Abedi Bigirimana yoherejwe etiki inshuro 3 na ikipe ya Hotspur rwose ariko ataza ariko naza kukubwira ko ekipe ya Hotspur yinjiye muri iyi deal ndetse yo kumupapura ndetse na ekipe ya police yaragarutse no mpamvu manager w'uyu musore atarimo kugenda yemera ekipe ya Hotspur ngo ibe imusinyisha kuri miliyoni 30 ku masezerano y'imyaka ibiri gusa Hotspur yarimo kugenda yifuza cyangwa se byiri kugenda ipfa na bamwe mu bakinnyi itari kugenda isinyisha yuko iri kugenda ishaka cyangwa se irimo kugenda ivuga ko rwose aya mafaranga irimo kugenda ibemerera ya recruitment ngo yagende yabahereza mu byiciro aba bakinnyi bo bagakomeza kugenda babyanga nyine bikarangira andi ma ekipe apapuye ekipe ya Hotspur aho bamwe mu bakinnyi irimo kugenda ishaka ekipe ya Kiyovu Sport yapapuye umukinnyi ekipe ya Hotspur ni umukinnyi Richard Bazonga Kirongo zitwamugarutseho rwose ndetse twabigarutse abantu benshi bakomeza kugenda badutera amabuye ati ni bya bigambo byanye abanyamakuru ariko byarangiye bibaye atiretse umukono ku masezerano y'imyaka ibiri muri ekipe ya Kiyovu Sport kuri miliyoni 20 za recruitment iby'umushahara byo ntibiramenyekana gusa kontra cyangwa se deal yabereye muri zimwe muri hoteli za hariya mu gihugu cy'u Burundi ni kontra cyangwa se ndi rubanze kibera hano mu gihugu cy'u Rwanda kugira bataza kuba bamubapapura ekipe ya Kiyovu Sport yasinyishije amazina remereye twayagarutseho mu nkuru zacu zaranze uyu munsi nitwagerageza kubinyuramo byose byo twagarutseho muri uyu munsi ngo tubirangize ariko update twaba tubahaye nizo Kelvin Mubanga Bamba araza kuba rwose ni umunyazambia nta gihindutse araza kuganira araza gutangira araza gusubukura ibiganiro na ekipe ya Hotspur nyuma yuko Abedi Bigirimana atarabageze hano mu gihugu cy'u Rwanda iyi niyo deadline uyu munsi kireka uhenda bariyo basubiye guhendahenda ariko niyo deadline bari bahawe twanabirutseho ku munsi wejo ndetse mwanakomeje kugenda mu byumva hantu henshi hagiye hatandukanye iyi ni verite tifura komeza kubana natwe kuragira ibihe byiza mu nyemerere tusoreze ahangaha komeza mugira umugoroba mwiza ndetse mbararikira no gukurikira amakuru ya mu gitondo abageraho wenda ku munsi wejo kuwa kane amakuru ya mu gitondo arabageraho ku isaha ya saa moya n'iminota hagati ya saa moya ndetse na saa moya n'igice niho aya makuru ya mu gitondo aribuze kubageraho ntago arabageraho saa 11 ntago arabageraho saa 11 n'igice ariko arabageraho saa moya n'igice ni utubazo tekiniki tugenda tubaho cyangwa se twikoranabuhanga tugatuma amakuru atabagereraho kuri iyo saa twari twarabamenyereje gusa mu minsi mike biraza gusubira mu murongo rakomeza kubana na Frite Tifu rakomeza